Hello, my people. My name is Burna Baby from Kigali, Rwanda, and I'm here to Big House. It's Greenland O'Clock. Keep watching. So, what's poppin'? Yanjye mu munsi mu gitondo ngira byose niyumvira kagoma kanjanye muri mode uyu munsi. Akeka buri muntu wese wenda ukeneye kuba yayumva. Yarangoma ndabizi ya gukorera umunsi kazi ukajya mu kazi neza neza. Burna Baby, Fit Why Not 8, Round Honor. Yeah. So, officially, icyo iyi show igamije ni ugufasha urubyiruko kubona opportunity binyuze muri videography, photography and graphic design. Njye bwa mbere nza hano muri Greenland School naho twari turi guca muri Car Free Zone n'abashuti banjye nuko mbona icyapa hejuru tu ndayoboza nzamuka hejuru ngeze igihe nagiye muri ofisi yabo turaganira banyereka ibisabwa kugira ngo ndi umunyeshuri wabo nahe ndagenda mbanza kwitegura ndabyuzuza then noneho mbona kuza byose mbifite so njye bwa mbere noneho ngera muri classe njye nahageze saa kumi n'imwe abandi nyine bahagera saa mbiri gutyo saa tatu ariko icyo nababwira cyo muri Greenland School ni ahantu nyine tu uza nyine ubona ibintu bikomeye ariko ukabyiga igihe gito ukabona biroroshye bitewe n'uko abarimu bagusobanurira bitewe n'uko waguhereza umwanya ukaba open kuri bo ku buryo mumera nk'inshuti nyine ku buryo kubabaza ikibazo biba byoroshye kuri weho usibye ubumenyi abarimu baguhereza bw'ubwo nyine banagufasha nyine kubona ibikoresho byatuma ubumenyi bwawe bugenda butera imbere buri munsi so njye naraje mpura n'abarimu kwa kundi tu baba open kuri weho mukaba inshuti bigera igihe nyine no kubabaza ibibazo ku bintu bigiye bitandukanye ku bikoresho ngiye mbona biroroha nyine tu so icyo navuga ku muntu wigira muri Greenland ibikoresho byo abibona kabisa uko bishaka ibikoresho mbona muri movie zo hanze indirimbo zo hanze nabonaga bihari nyine tu amatara ntabwo nari nyamenyereye nayamenyereye nyine y'amatara abona y'amatara nyine yo mu nzu n'amatara nyine tu andasanzwe yo ku mihanda ariko hari amatara yandi bakoresha muri studio cyangwa no hanze mu biganiro ugasanga nyine tu ku muntu utayazi afite kuza wenda akagira ngo ni ikindi kintu ariko tu ariko byanshanze man ni cumi na gatatu mayinazi andi umuntu ni ande andi umuntu niba atari andi umuntu kayigendere ni andi umuntu hagati andi umuntu iva buravani dume bikoza kosa disa disa dume ba filila karona dinya ni wantaula bebi ni wadina na sombo mbo klasi wenyi weka weka yo tukaba tugeze ku musozo w'ikiganiro rero nkaba mbararikiriye ikiganiro cy'ejo